gufungura icyahoze ari Twitter mbona itangazo rya kuri primatire ndareba mita mbibona rwose ndabibona ragiye mita nkurikira njye no kureba nabandi natekerezaga ko bagenda ko bashobora kugenda kuko ntabwo ari rimwe guteranyaho rimwe ngo nihama babaragenda mbona umwe mubona tekerezaga ko bashobora kugenda niwe gusa warokotse kuko nubundi sinari niteze impinduka nyinshi harokotse umwe gusa we rero ministeri yarayoboye isanzwe iri nyuma ya uyu ninde wari umuyobozi wa minisport muri 2004 tujya muri Tunis uyu witabye Imana Habineza ubanze yaraje nyuma nyuma Habineza se Julien wanyuzemo Habineza yaje nyuma y'uwo byanze bikunze ubwo yaba ari we wahise amusimbura ntabwo nekereza ko ari Habineza wavuga ngo nabo bantu babiri buriya kubwa Habineza nabwo Rwanda rwarageragezaga muri sport ariko nyuma byabaye gutegura nta kintu gihari ni controversies gusimwe inyuma yindi rwose uyuwe twarabibonaga ahubwo niba ari n'umuntu ukwiriye gushima Imana nawe akwiriye gushima Imana yarataraguye mu kibuga kuba ataragiye kare imvune yikabimenyekanye umukino urangiye akwiriye gushima Imana murara GB rero murara GB na Yusta nawe navuga ngo Imana yaramurinze iki se kandi niba buriya ngiye hari ibintu nubaha mu Rwanda nutabyubaha rimwe na rimwe mwibazaho mugani wa wa muvandimwe nibaza kuri conscience ye ikintu perezida umukuru w'igihugu yivugiyeho rimwe akagihaho tangaho umurongo ukagikerenza I doubt Yusta nta ushidikanya ku buhanga bwe n'umuntu wese wahuye nawe akubwira ko n'umunyamategeko kubizingatiye neza ubyumva birimo ibintu by'insengero muri iyi myaka nibura 5 perezida w'u Rwanda bivuzeho kangahe kandi mu buryo wumva butanga umurongo inshuro nibuka nge nasubiramo ntabwo zajya munsi y'eshanishesha avuga ku kintu kitwa gusenga avuga ku nsengero avuga atari kubundi izo nsengero bafunze zakorerwaga miki sibyo bafunze se yo nigendera nkabona abantu ku misozi baba bahari bakora iki buriye babandi bajya gusengera mu butayu numara kwita kuri ibyo uhita usubira inyuma mu myaka 5 mu Rwanda hafunzwe insengero zigera ku 1800 sibyo nyuma y'imyaka 5 tugiye kongera gufunga turi gufunga izindi zigera ku 1100 zitujuje byandi muri ya myaka 5 zaje zite habaye iki zimwe muri zo turi gufunga nyuma y'imyaka 5 nizazindi twari twafunze cyagihe zongeye zirooperating sibyo ibyo birahari sagaza bavugwa muri uwo murimo witwa uw'Imana ziracyari 1000 izo nsengero ziraje ibyo bintu bwabyo ubwo na Yusta nanone ntusige ka kantu navuze ngo gatoya nawe karamurebaga ariko nge ndamureba mu bintu bibiri gusa insengero n'imiryango itegamiye kuri leta uyu munsi turi kwisanga tugomba gufunga insengero zirenga 1100 zaje zose nta byangombwa zibonye zose ntabwo zibifite mu byukuri cyangwa ari zabihawe mu buryo bw'amanyanga ese izubatswe nta byangombwa zikoperatinga nta burangare burimo zigakomeza koperatinga ese nta ruswa irimo mu gihugu ngenge buriya ngiriri mu bihugu by'amahanga bari kuvuga ngo u Rwanda ruri mu bihugu bya mbere muri Afrika ngira ngo bitatu bya mbere birwanya ruswa birimo ruswanye eh meta numva ibihugu by'amahanga mbigiriye impuhwe ushobora kuba byaragowe biteye ubwoba hari igihe ikintu kibi kiba umuco n'icyo kakinjoyinga ku buryo utayitanga ahubwo ni ufite ikibazo noneho aho nkahita ntekereza nti aho nta ruswa yari irimo ikindi twibukiranye mu minsi mike ishize muribuka ko haje itegeko rishya ribwira imiryango itegamiye kuri leta ko ubuzima gatozi yari ifite burangiye bagomba kwaprayinga bundi bushya wibwira ko ari itegeko ryaje puru kuza gutyo gusa nta mpamvu ihari itumye riza ntabwo ubona se ko mu ngaruka y'iryo tegeko hari imiryango yari hari izabutakaza itazongera kwemererwa ko ibufite ntabwo ubona se hari nimwe mpuzamahanga ishobora gufunga imiryango iyo ibyo bintu bije rero itumenya ngo harya ya miryango uburenganzira ibuhabwa nande buvaye muzihenzira Yusta ni umuhanga nta nubwo mubona nk'umuntu ugiye kuva mu kibuga by'iteka ryose ariko muri ya sisteme yacu yo kugoragoza no kugerageza ariko byakanga tukaguha umwanya wo kwitekerezaho ntabwo namubonaga nk'umuntu ukomeza noneho guverinoma yarije kubizera cyangwa se abemera out of timing ntabwo yari nziza kuri we guverinoma bagiye kwishyiraho bari gufunga ibintu byo muri segiteri ye byose byashize barambika segiteri yawe ni yiri induru hakaba undi mugabo noneho wamwifatiye ku gahanga
hari umugabo docteur ryarasa ryarasa byatari kuriya nawe abamugira ngo mfunga umutwe kandi mbona nawe bita nawe utari wa penis ariko ryarasa ngo bari banamubwiye ngo yegure eh bari bamubwiye bategura ariko nubundi azagenda yareguye ahubwo ategekwa ko ahererekanya ububasha n'uwari umwungirije okay ntabwo byari kubura nawe yari umwe mu bagenda rwose byaragaragaraga mfungura cyahoze ari Twitter mbona itangazo rya kuri primatire ndareba mita mbibona rwose ndabibona ragiye mita nkurikira njye no kureba nabandi natekerezaga ko bagenda ko bashobora kugenda kuko ntabwo ari rimwe guteranyaho rimwe ngo nihama aba baragenda mbona umwe mubona atekerezaga ko bashobora kugenda niwe gusa warokotse kuko nubundi sinari niteze impinduka nyinshi harokotse umwe gusa we rero ministeri yarayoboye isanzwe iri nyuma ya uyu ninde wari umuyobozi wa minisport muri 2004 tujya muri nani Tunis uyu witabye Imana Habineza ubanze yaraje nyuma nyuma Habineza si Julien wanyuzemo Habineza yaje nyuma y'uwo byanze bikunze ubwo yaba ari we wahise amusimbura nabwo nekereza kari Habineza wavuga ngo nabo bantu babiri buriya kubwa Habineza nabwo urwanda rwaragerageza muri sport ariko nyuma byabaye gutegura nta kintu gihari ni controversies gusimwe inyuma yindi rwose uyuwe twarabibonaga ahubwo niba ari n'umuntu ukwiriye gushima Imana nawo akwiriye gushima Imana kuba ataraguye mu kibuga kuba ataragiye kare imvune yikabimenyekanye umukino urangiye akwiriye gushima Imana murara jibi rero murara jibi na Yusta nawe navuga ngo Imana yaramurinze iki se kandi niba buriya nge hari ibintu nubaha mu Rwanda nutabyubaha rimwe na rimwe mwibazaho mugani wa wa muvandimwe nibaza kuri conscience ye ikintu perezida umukuru w'igihugu yivugiyeho rimwe akagihaho tangaho umurongo ukagikerenza I doubt Yusta nta ushidikanya ku buhanga bwe n'umuntu wese wahuye nawe akubwira ko n'umunyamategeko ubizingatiye neza ubyumva birimo ibintu by'insengero muri iyi myaka nibura 5 perezida w'u Rwanda bivuzeho kangahe kandi mu buryo wumva butanga umurongo inshuro nibuka nge nasubiramo ntabwo zajya munsi y'eshanishesha avuga ku kintu kitwa gusenga avuga ku nsengero avuga atari ku bundi izo nsengero bafunze zakorerwaga miki sibyo bafunze iyo nigendera nkabona abantu ku misozi baba bahari bakora iki buriye babandi bajya gusengera mu butayu numara kwita kuri ibyo uhita usubira inyuma mu myaka 5 mu Rwanda hafunzwe insengero zigera ku 1800 sibyo nyuma y'imyaka 5 tugiye kongera gufunga turi gufunga izindi zigera ku 1100 zitujuje bya ndi muri ya myaka 5 zaje zite habaye iki zimwe muri zo turi gufunga nyuma y'imyaka 5 nizazi ndi twari twafunze cyagihe zongeye zirooperating sibyo ibyo birahari sagaza bavugwa muri uwo murimo witwa uw'Imana ziracyari 1000 izo nsengero ziraje ibyo bintu bwabyo ubwo na Yusta nanone ntusige ka kantu navuze ngo gatoya nawe karamurebaga ariko nge ndamureba mu bintu bibiri gusa insengero n'imiryango itegamiye kuri leta uyu munsi turi kwisanga tugomba gufunga insengero zirenga 1100 zaje zose nta byangombwa zibonye zose ntabwo zibifite mu byukuri cyangwa zabihawe mu buryo bw'amanyanga ese izubatswe nta byangombwa zikoperatinga nta burangare burimo zigakomeza koperatinga ese nta ruswa irimo mu gihugu ngenge buriya ngiriri mu bihugu by'amahanga bari kuvuga ngo u Rwanda ruri mu bihugu bya mbere muri Afrika ngira ngo bitatu bya mbere birwanya ruswa birimo ruswa nye mita numva ibihugu by'amahanga mbigiriye impuhwe ushobora kuba byaragowe biteye ubwoba hari igihe ikintu kibi kiba umuco nacyo kakinjoyinga ku buryo utayitanga ahubwo ni wowe ufite ikibazo noneho aho nkahita ntekereza nti aho nta ruswa yari irimo ikindi twibukiranye mu minsi mike ishize muribuka ko haje itegeko rishya ribwira imiryango itegamiye kuri leta ko ubuzima gatozi yari ifite burangiye bagomba kwapurayinga bundi bushya wibwira ko ari itegeko ryaje purukuza gutyo gusa nta mpamvu ihari itumye riza ntabwo ubona se ko mu ngaruka y'iryo tegeko hari imiryango yari ihari izabutakaza itazongera kwemererwa ko ibufite ntabwo ubona se hari nimwe mpuzamahanga ishobora gufunga imiryango iyo ibyo bintu bije rero itumenya ngo harya ya miryango uburenganzira ibuhabwa nande buvahe muzihenzira Yusta ni umuhanga nta nubwo mubona nk'umuntu ugiye kuva mu kibuga by'iteka ryose ariko muri ya systeme yacu
yo kugoragoza no kugerageza ariko byakanga tukagwa umwanya kwitekerezaho ntabwo namubonaga nk'umuntu ukomeza noneho guverinoma yarije kubizera cyangwa se bemera out of timing timing ntabwo yari nziza kuri we guverinoma bagiye kwishyiraho bari gufunga ibintu byo muri segiteri ye byose byashize barambika segiteri yawe ni yiri minduru ni yiri minduru hakaba undi mugabo noneho wamwifatiye ku gahanga hari umugabo docteur ryarasa ryarasa byatari kuriya nawe abambwira ngo mfunga umutwe kandi mbona nawe bita nawe utari wa penis ariko ryarasa ngo bari banavugiye ngo yegure eh bari bamubwiye bategura ariko nubundi azagenda yareguye ahubwo ategekwa ko ahererekanya ububasha n'uwari umwungirije okay ntabwo byari kubura nawe yari umwe mu bagenda rwose byaragaragaraga